ibice 6 umurongo waho wa 26. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo rifite insanganyamatsiko ivuga ngo gukomera ku mwana wawe. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo gukomera hehe? Umwana wawe. Kuko igishaka kukwamburira umwana mu buryo bw'umwuka kirahari, ubwo abari mu mwuka nibo tugiye kuganira. Dukomere hehe kuri uyu mwana? Igitabo cya 2 cy'Abami ibice 6 umurongo wa 26 aravuga ngo bukeye umwami w'Abisirayeli anyuze hejuru y'inkike z'amabuye, umugore aramutakambira ati ndengera nyagasani mwami. 27 aramusubiza ati Uwiteka natakurengera, ibyo kukurengera ndabikura he? Ndabikura ku mbuga cyangwa mu rwengero. 28 umwami aramubaza ati ubaye ute? Aramusubiza ati uyu mugore yambwiye ati zana umwana wawe w'umuhungu tumurye, noneho ejo tuzarya. Aramusubiza ati uyu mugore yambwiye ati zana umwana wawe w'umuhungu tumurye, noneho ejo tuzarya uwanjye. 29 nuko duteka umwana wanjye. 29 nuko duteka umwana wanjye turamurya. Bukeye bwaho ndamubwira ati zana umwana wawe tumurye, none yagize ute? Yamuhishe. Yagize ute? Gukomera ku mwana wawe, ariko ibanga riri hehe? Riri kumuhisha. Turebe urwandiko rwa mbere, urwandiko rwa Yohana ibice byaho 5. Urwandiko rwa Yohana ibice 5 umurongo wa 12 haravuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, naho udafite umwana w'Imana nta bugingo agize ute? Afite. Mwakiremeza ijambo ry'Imana. Haleluya. Haleluya. Amen. Turi ku ijambo rivuga gukomera hehe? Umwana wawe. Imana ishimwe. Birashoboka neza yuko navuze ngo abantu bari mu mwuka cyangwa abanyamwuka nibo bari mu byumve, ariko umwami bita Salomo, uyu mwami Imana yaramubwiye ngo Salomo jya imbere yanjye ugire icyo usaba. Salomo yitegereje areba ubutunzi nabusaba buzashira, abona nasaba abana bizarangira, abona iyo ni impamba y'urugendo. Impamba y'urugendo ntikagukereze ngikubuze gukomeza urugendo. Hari abantu baguye mu nzira kubera iki? Impamba y'urugendo. Impamba y'urugendo ni amazu, ni ibyo kurya, ni akazi, ni urubyaro, ni ugushaka. Ariko iyo mpamba y'urugendo ntikakwibagize hehe? Urugendo rw'ijuru. Aritegereza ngo nta kindi nkwiye gusaba Imana. Wowe Imana ikwigisha niba kubwira ngo nsaba, birashoboka ko wasaba igaburo ry'umunsi umwe, ariko ujye urenza amaso iby'uyu munsi, urebe ejo hazaza, usabe ibintu bizaramba. Abantu bishwe yuko bari gusaba ibintu bitagira ute? Bitaramba. Salomo arangije aravuga ngo
yitegereje abantu ibintu byose kuba bifite nta bwenge ni ubusa. aravuga mwami nyagasani ngusabye iki? ubwenge. Imana ishimwe. Haleluya. Imana iduha iki? iduha ubwenge. Bibiliya ntabwo dore ko Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kugira ute? niko kujijuka. Imana iduha ubwenge. Mukristo ufite ubwenge amenya uburyo asubiza, akamenya uburyo atahugura. uyu mukristo ufite ubwenge hari ibintu bijya bibura. Imana ishimwe. amaze gusaba ubwenge, Salomo yari umunyabwenge. niwe wanditse igitabo cy'umubwiriza, yandika igitabo cy'imigani, indirimbo za Salomo arabyandika. mu migani haba harimo impuzi nyinshi. nasomye ijambo rirambwira ngo cyaho kenshi agashimbizo gazavunagurika nta kizamure. uyu Salomo yari afite ubwenge bw'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. arangije twasomye ijambo riratubwira ngo ahangaha i Samariya ngo haje gutera inzara. hamaze gutera inzara, inzara yateye bakajya bajya n'amahurunguru. ababyeyi babiri ngo baricara, yaragiye ku gise. bamaze kwicara, umwe aravuga agiye kwishishura umwana. Mana iturinde inzara yo mu mwuka, iturinde inzara. Mana iturinde inzara. Mana ishimwe. ngo umubyeyi yijishura umwana mbere kuranga tugiye gusenga. amaze kwijishura umwana aravuga agiye kumwijishura tumuteke tumurye. inzara yatumye umubyeyi arya umwana yabyaye. yari inzara ikomeye, ariko Imana iturinde inzara kandi dukomere ku mwana twagize ute? twahawe. uyu mwana twahawe ni agakiza. Haleluya. ibishaka kukatwagura birahari, ibishaka kugira ngo uve muri ubu buntu bw'Imana birahari, ibishaka kukubuza indangagaciro za Gikristo birahari. ariko ngo umubyeyi ngo yijishura umwana, ngo baramuteka baramurya, ngo bamaze kumurya basezerana isezerano rivuga ngo ejo tuzarya uwawe. ariko uva umunyabwenge. Haleluya. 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 ngo umwana ari gutembera, arimo aratembera, ngo umugore aragenda amutekerereza uko bimeze. arangije uyu mwana aramusubiza, aramubwira ngo Uwiteka natakurengera, ibyo kukurengera njye nagira ute? nabikura he? hari igihe umwana w'umuntu ajya yiringira amaboko y'abantu, akiringira ya tonto wabo, akiringira ya se wabo. ariko vana amaso ku bantu. Kristo niwe ufite iki? niwe ufite ubuzima bwawe. ujye ubwira Kristo umwana w'umuntu ntacyo yagira ute? yakumarira. Imana ishimwe. ngo uyu mubyeyi aba umunyabwenge. amaze kuba umunyabwenge, ngo igihe cyo kugira umwana wa kabiri arangije nk'uko babisezeranye, arabangazana uwo mwana tumurye. arangije atekereje. Haleluya. atekereje ukuntu yakiriye agakiza gushye, atekereje ukuntu Imana yamukuye muri puberi, atekereje ukuntu yari ameze, atekereje ukuntu ibyaha byari bimumereye. aravuga ngo ntabwo nakishishura. Haleluya. uyu mwana iyo umufite hari ahantu unyura utagombaga kunyura. uyu mwana iyo umufite rata yewe we hari ahantu agutambutsa. turashimira Imana ko yadushigarije umwana. Haleluya. Haleluya. ukabera niwe utumihira imiriho. Imana yacu nishimwe. ukabera kora imirimo ikomeye, niwo wemeza abantu. tugira ubwoba cyane iyo tutakimwumva, tuba sicyo twakora. dushaka
agakiza icyo nakabonyemo shingiye ko nari nambaye ubusa ntambara, shingiye n'ubwo ibibazo ari byinshi, ariko rata n'ubwo inzara ihari n'ubwo bikomeye, ariko hahirwa uwihanganira ibimugerageza ngo namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo. aravuga reka nihangane ibya none, Imana yahabaye na n'ubu iracyahari. Haleluya! atekereje Imana yahabaye mu bukumi, Imana irahabaye. ata hari ibyo tujya dushingiraho, ntukajya ugera mu kigeragezo ngo wibagirwe ibyo Imana yagukoreye. Satani ujye umuhereza ubuhamya, umubwira ati reka twumvikane, iyi Mana yarahabaye nivuka ntiwigeze unica, nivuka wari uhari, iyi Mana ibana nanjye duhanyishe. Haleluya! ndakura mu mwana ndangije ngera mu bwangavu cyangwa ngera mu bugi, ntabwo wigeze unyica. unurangiza umuhereza ubuhamya. ndangije ngera hano uba ku rugo, ntabwo wigeze unyica. njya kubyara wari uhari warabiyeraga ntiwigeze unyica. Mana ishimwe! Satani jya umubwira ubuhamya, umubwire ibintu Imana yakoze, nurangiza umubwire ngo iyakoze biriya. Haleluya! iyakoze biriya naho yagiye, na n'ubu iracyagize ute, iracyahari. Mana ishimwe! Haleluya! Haleluya! umubwira Satani, umubwira ngo ajya mu bitaro wari uhari. Imana yabanye nanjye imurayo, Imana yanyishyuriye amadeni. nurangiza uvuga ubuhamya, ubwire Satani ngo Satani we iyo habaye cyagera no bigize ute, iratopere bonesi. Imana iracyahari. Haleluya, haleluya. Imana yahabaye. Yesu we, Imana ishimwe. Haleluya! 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 Amen. Haleluya! Imana ihimbaze, Imana ishimwe. Imana ikunze kurwara kanseri, ikunze kurwara kanseri y'iki gice cyo hejuru. Haleluya! Imana twarayibonye. nurangiza umuhereza ubuhamya, Imana ishimwe. Imana iri mu ijuru, iri mu ijuru ngo nubwo uyu muntu ari mu kibazo, ariko ntiyitaye mu kibazo arimo, ahubwo arabamirije. nirangiza impamvu biyitera kumanuka ikore. Haleluya! hari ikintu gitera Imana gukora, iyo wayivuze neza Imana irakora. Imana ishimwe. Haleluya! hari abantu ntabwo tuyivuga neza kubera ko ikunda kuvugwa neza, ngo iyo uyivuze neza wongererwa iminsi yo kuvuga. Haleluya! iyi Mana tuzayivuga, tuzayisenga, twongera tuyisenge. tuzayisenga. aya masoni hari
yawe. Haleluya. Imana dukwiriye kumurengera. Ngaragenda abwira umwami Salomo, amubwira ukuntu bimeze. Umwami Salomo arangije aravuga ngo nimuzanire uwo mwana. Nimumara kumuzanira, muzanire inkota. Inkota isobanurisha, mumara kuyizanira, kubera ko Imana yabaye ubwenge. Salomo yasabye ubwenge, Imana ifite ahantu azabukoresha. Ntacyo Imana ikorera guhunga. Imana ishimwe. Arangije ngo aravuga muzanire inkota. Amaze kuyifata, amaze gufata n'uyu mwana, aravuga ngo ngiye kuwucamo kabiri. Umwe atwara igipande kimwe, n'undi atwara ikindi. Nyina w'umwana aravuga ngo shingiye ukuntu aka gakiza n'agakubitiwe. Haleluya. Shingiye ukuntu nakaraniye amajoro, shingiye ukuntu nahuye n'intambara nyinshi. Ayiwe, kugira ngo uyu mwana apfire mu maso yanjye, akugira ngo nakaze Yesu, ndamumwihereye ntamujyanye. Salomo Imana imukora ku maso. Haleluya. Imaze kumukora ku maso, asubiza ijambo ryiza mu kinyabupfura, asubiza yitonze. Aravuga ngo umuntu ugize impuhwe niwe nyina w'umwana, ariwe mumuhereza. Haleluya. Twasomye ijambo riratubwira ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Mugize ute? Uhoraho. Turi ku ijambo rivuga ngo gukomera kuki? Ku mwana wawe. Imana igushoboze gukomera ku mwana. Duhaguruke dusenga Imana. Duhaguruke dusenga Imana. Dusenga Imana kugira ngo iduhe imbaraga zo gukomera ku mwana. Imana iduhe imbaraga zo gukomera kuri uyu mwana. Iduhe imbaraga